tubahaye ikaze nanone nshuti bakunzi ba Ingabire Real Estate, turabasuhuje aho muherereye hose, mwe mukunda ibyo tuzana kuri cano, mugubwe neza mureba inzu nziza tuzanye igurishwa. Ni kenshi bamwe bajya bambwira ngo ese ntiwatubonera inzu ituzuye neza ku buryo ibibura aho umuntu yabyishyiriraho. Niyo mpamvu rero izi zose zigurishwa ziba zituzuye neza, tuzajya tuzibazanira ku buryo uyibonye ukabona wayishyiriraho ibibura, watuvugisha tukaguhuza na nyirayo mukaganira. Iyi nzu ni inzu nini kandi yubatse mu buryo bwiza, yubakiye korutire nubwo itariho ibintu byose, ariko ni korutire nziza kuko yubakishije za ruriba. Inzu nayo ni nshyashya, murabibona neza ko hari ibintu bimwe itarabona bitarajyaho, ariko iby'ibanze biyiriho kuko irakinze, irimo parafo hose rangete, inzira z'amazi zose zirakoze, amazi ajya mu madushe. Bivuze ngo ubaye ukeneye kuyigura wakongeraho ibintu bikeya nk'uko nabibabwiye, inzu ikaba yuzuye. N'abatindiye rero kambabwira aho iyi nzu iherereye. Iyi nzu iherereye ku Muyombo, aha ngaha ni hafi yo ku Rwibutso niho iyi nzu yubatse. Irashaka miliyoni 37. Yubakiye korutire nk'uko nabibabwiye, irakinze inzugi zose z'inyuma, namwe murabibona ko akazi karacyahari ariko ntibyagukanga. Wayigura rero ukagenda uyikora gahoro gahoro bitewe n'ubushobozi ufite. Kuri miliyoni 37 murabibona ko ifite korutire nziza ya ruriba, mbese iyi nzu ni imari. Kuva i Kabuga ugera aha ngaha iyo uteze moto biba byoroshye, watega n'imodoka kuko hari linye ya taxi nabyo biba byoroshye. Abantu benshi ku Muyombo barahazi, ni karitsiye nziza yateye imbere. Niba aribwo umenye Ingabire Real Estate, wibuke gukora subscribe, ukore like, ukore share, ubundi izi nzu zigere hirya no hino, kandi nawe inzu yose tuzadushyiraho igihe ikugiriraho ku gihe. Ushobora kuba ukeneye ahantu ho kugura ukaba utarahabona, cyangwa se ukaba uziranye n'umuntu ukeneye ahantu ho kugura, uduhuze nawe ugumane natwe, ntugire ikibazo, ejo bundi tuzakubonera ahagukwiye.